Samantha mwana wanjye urabizi ko ngukunda kandi nkubaha numva nta kintu ntagukoreye byose na hafi ya byose narabikoze nta n'icyo umutima wanjye ushinja rwose no kugira ngo tuza hano bwa busabe bwawe ariko nanjye icyo ngusaba ndagusaba kugabanya ariya amagambo mbwira amabi cyane nanjye arashavuza ku mutima papa ndabizi kandi ndabigushimira nta n'icyo utakoze ku bwanjye ariko papa kuvuza muri katete ntabwo ari cyo kintu gikomeye kuruta ibyo wankoreye ngusabye kandi wibuke ko uwo ngusaba kuvuza ari masenge watubabariye tukamujyana kwa muganga papa wakumvishe Samantha kandi wibuke ko muri katete ari umuvandimwe wawe ngwi muri katete reka muri katete ntacyo mfana nawe iriya nyamaswa y'umugore ngo ngwiki papa kare ngo inyamaswa noneho mbashije kumirwa ntabwo nari nzi ko ari we wavuga amagambo nk'ayo nibyo watubwiraga ariko papa uribuka ukuntu watubwiraga ngo ntitukagire uko ndatugiriye ariko sama mwanditse koko mumbabare mwanditse ntabwo twakureka kandi si ukukubahuka ariko reka tuvuze muri katete nawe azakire papa reka tuvuze muri katete ndabizi neza ko namara gukira hari ibyo azigiramo muri katete ntacyo yakwigiraho muri katete akimara kumbwira ko ari we muri katete nahise nibuka ukuntu akiri umwana muto yari umugoma mubi cyane akiri umwana uravuze ngo akiri umwana papa yego mwana wanjye muziranye mutese akiri umwana Samantha ibyo uriya mugore n'ibirebire kubivuga ntibyarangira kere kuba bikinamo filime cyakoze bintego ariko nanone nubwo yari baraguhemukiye bimeze bite wabyirengagiza tukamuvuza ariko se ubundi kumpatira kuvuza uriya mugore mwari bona umuntu urwaye indwara yo mu mutwe yizanye ikira kandi mumenye ko iriya ndwara ye yazanywe n'ubugome bwe oya papa wivuga gutyo rwose kiriya ni ikibazo cy'ihungabana kiba cyabayeho ariko rwose baramuvura agakira pe aha fane ntabyivugiye si umuganga ntabizi ntabikwibwiye Samareka ndabyemeye reka tuzagende tugerageze wende bizashoboka sumva sawubwo papa byibuze ugize umutima kuko umwana wanjye ndamubuze koko ari we wenyine nari mfite koko mana yo mu ijuru ni ukubera iki kuko umwana wanjye mfite wenyine ari we ugiye koko ni ukuri mana imbabariye ntabwo nakongera gukora ubugome imbabariye ikanzanira umwana ni ukuri ko imana ntabwo nakongera gukora ubugome ariko mana yanjye ntabwo uzi ko wagira ngo narasaze koko ntarebe ukuntu nigize umwana wanjye sinavuye kumureba ejo bundi biswara kandi njye no kwirebera umwana wanjye
ariko se wagize vuba uko tukagenda kuri mu biki none tutakererewe aha nawe gusa urabona ntarangije ndaje tugende ese we ko tugiye kugenda turigenda twenyine papa tutajyanye papa yambwiye ngo niturangiza kwitegura tumubwiye ahita azana n'abandi bagabo b'inshuti ze tujye kumufata ubwo rero turahita tumubwiye mubwire rero aze tugende agenda abazana reka tumubwire tugeze ku muhanda ibyo byiza gusa nubwo nabishingiye ndumva bineye ubwoba ubwoba bwigize ariko ubwo birengagije ukuntu yatwirukanyije n'ukuntu yaturebaga mu irimbi ubu se none tumwegere aradukoreye ibiki nagiye nawe ko mfite pe gusa gusa iki se ko nawe ubufite hari umuceri hari ifiriti hari n'ibishyimbo Muraje ngo dusangire? Ndo. Hari umuceri? Hari ifiriti? Hari n'ibishyimbo. Eh, nibihaza. Ndabona igihaza ari iki gikiwe. Muze se muze dusangire. Muze. Muze. Ngo ifiriti. Cyangwa umuceri. Linda, wowe urashaka intuza? Linda, harimo n'igihaza. Ngaho murye mwese. Murye, irya, murye. Mwebwe, mwebwe ko mwasigaye mutaza ngo dusangire. Namwe ni muze dusangire. Muze. Mwese, mwese, mwese. Wena ahantu muzi uyu arabeshya ngo utuje gusangira n'ahantu muzi genda subirayo akuse waretse twenda kurira handi atarahanga nyine reka turye waretse se tukajya kurira mu rugo ariko wowe nago ngushaka umva uyu nguyu nawe nago mushaka ari kumbeshya ngo turimo turasangira kandi nawe yatabiriye genda nago ngushaka genda subirayo subirayo nago ngushaka subirayo niba utamushaka reka twigende wowe ngwino hano wowe bariya bagume hariya twigendere nimba turarira hehe oya nago mbishaka Mukabandi. Alo Munyaneza. Ah mwihangane ngiye kubageraho. Umva wikwirguza. Basamante bamujyanye buhoro buhoro ndumva bari buze kumugezayo. Ubwo se birashoboka. Ahubwo se baramugezaho bonyine. Wihagera kuko njye yambonye asa n'umuntu wongeye
gushaka kundwanya ariko byihore ushobora kuza ugasanga bibaye bibi nanone. Okay sawa. Ubwo murage namubwira uko bimeze. Sawa. Sawa sawa. Muze. Bisa nk'ibiciyemo. Bamugejeje kwa muganga. Bamugejejeyo cyane rwose. Turagiye tugeze imbere duhura na Fane. Fane harwanye intambara ikomeye cyane. Ariko nyine biciyemo bamugejeje kwa muganga se bagiye kumutera urushinge. Irunga. Reka tugende tujye kumureba. Wambaye gute? Eh? Uje gukora iki? Nawe uje kunyicira umwana? Oya, ndaje ngo tujyane koga. Oya, ntabwo ushaka kunkoraho. Mama ntabwo ushaka kujyana koga. Ureka ushaka kunkoraho igirayo. Oya, ntabwo ushaka kunkoraho. Mvaho, ndi yangiye. Oya, ntabwo ushaka kunkoraho ndi yangiye. Genda. Simbizi kukunda koga, ngo tujyane. Muje gukora iki? Woje gukora iki? Uragarutse kandi urashaka hiki? Oya nibyo. Urashaka hiki? Yego nibyo. Wenda sana aho nkuzi. Wenda sana aho nkuzi. Twakinaga tukira abana ndi kugenda nkutekereza nkwibuka. Genda wuri umugome mama wanje. Eh? Umuntu ntaje gutwara n'ukuri. Oya nago mushaka nagende nagende. Mama yanjye we n'umugome n'umugome n'umugome. Ufate. Ufate. Cyanawe urabona ngiye nzakomeza kukwihanganira utanyuva ariko papa nibaza ikintu wangira uriya mwana kikanyabera pe ndakubwiye ngo uriya mwana simushaka hano ndamutse nongeye kukubonana nawe uzacukure wishingure Papa, ibyo ndashaka akaba ari wowe uzabimwibwira kuko njye sinabishobora. Ese ko ndashaka kumvugisha nigendere n'unshaka. Simona, uvuye koga? Ese mwana wa kwisiga n'isiga manganya amavuta byagenze bite? Ese ko utavuga wabaye iki? Mama, karame. Kuca wa munyaneza abanyanga nukubereke. Ngo bakwanga? Abanyanga nyine. Haba iki se kutari kumbwira? Mama, karame. Marango bazima mvuba wa munyaneza abanyanga ukanga kumbwira nukubereke. Mwana wa.
nkubwire ntabwo uri bubabare. Bwira nta kibazo mama. Oya, reka nzakubwira ejo kandi nzakubwira ukuri kose. Ok, sawa ariko ntuzambeshye. Ngabyo njye kureba ibyo ku isorori wirire. Mama, na bya bindi bindi uzahita ubimbwira. Ibihe se kandi? Bya bindi byo kumbwira papa wanjye. Umva kandi, hitamo kimwe aba aricyo nzakubwira. Aha, uzabyorere kuko ndabona udashaka kumbwira aho data aba. Nanjye sinzongera kubikubaza basi. Mwana wanjye mubwire dore ndarwaye isaha n'isaha nshobora kwigendera nkagenda nakubwiye byose ntanaraze. Akubwiye niba ikimubwira umwana none se sibyo agomba kubimenya none se urabona umutima wanjye hari imikirire rero ako ntiwagakuye umwana umutima. Oya, ngomba kubimubwira akabimenya. None se papa, ni ibyo ushaka kutubwira? Reka mbabwire. Dati, mbanje kukwisabira imbabazi. Mbabariye rwose pe. Sawa mugani wawe kuvuga nkuraga. Nyane. Kare papa. Ibintu byanjye byose ndabikuraze. Ukwemeye inzu ni ya mama wawe. Kindi kandi umenye ko ari mushiki wawe. Nubwo ntamuzi nkaba ntazi nahawe. Ngo? Ufite mushiki we? None se si mpamvu nakubwiye ngo mbabarire. Kubera ko ntabikubwiye mbere. Ariko mbega we, mbega umugabo we. Papa Munyane, kuki wamishe uwo mwana koko? Mbega umugabo mubi. None se papa, abaye ngo tuzamuzane tubane koko? Yagiye nyina kimutwite, nanjye sinzi ngo ninde pe. Ubwo urumva ukuntu watereranye umunyarwanda koko? Ariko ubwo Imana izakubabarira. Sinzi n'ibizambabarira gusa nta kuri nari kubigenza. Niteguraga kubana nawe. Ubukwe bwegereje muri iyo minsi umbwira kutwite. Mpitamo kubukomezanya nawe. Kuko ariwe niyumvagamo. Noneho bivuze ngo wakundaga njyewe? Bivuze ngo uwamuteye inda mbere yanjye uramwangubana nanjye? Ni birebire Dati.